abakunzi bacu nongeye kubasuhuza kandi nongeye kubashimira n'ukuntu mwinshi mukomeza kutwerekana ko mukurikirana ibintu byacu mukanashyaringa ibyo n'urukundo twese kandi rufasha gukomeye cyane. Uno munsi nkabanje nje kubakorera ibiganiro by'uruhererekane ku byo twita sexual transmission infection cyangwa indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Uyu munsi iyo tugiye kurebaho niyo twita Trichomonas cyangwa Trichomonas. Ese Trichomonas ni iki? Iterwa n'iki? Ese iyo umuntu abigize agira ibimenyetso irangwa n'iki? Ese umuntu ashobora kwivura gute cyangwa ashobora kwirinda gute cyangwa n'izihe ngaruka umuntu ashobora kugira iyo atayivuje neza? Tudatinze mu magambo ushobora kwibaza se Trichomonas iterwa n'iki? Trichomonas ikintu cya mbere gitera ni mikorobe ariko navuga ko ari mikorobe kuko utabasha kwibonesha n'amaso, ariko ukoresheje mikorosikopu urayibonaho kaba ari akaremano gatoya gafite n'utuntu tw'uturizo kadufasha kugendagenda umuntu uza muri mikorosikopu ubasha kukabona. Dufate rero ku karemangingo karagenda kabaho iyo umwe akarwaye hagati y'umugore n'umugabo cyangwa umugore bagiye gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye umwe akanduza undi. Rero bikunze kugaragara cyane mu bagore, tubaza kubona impamvu, ariko mu bagabo aho akenshi umugabo ashobora kwigira na adafite ibimenyetso. Ako ni ukuvuga ngo rero iyo ako karemangingo ka Trichomonas bakita Trichomonas vaginalis, urumva vaginalis ubundi ni tuyifata ubuvagina cyangwa iriya myanya y'imyibukiro y'abagore. Ako kuntu uvuga ko kora amangingo iyo kageze, iyo tuvuge ko umugore yakanduye kakajya mu gitsina, ikintu gakora akajya mu gitsina kagateraho utuntu tw'udusebe kakahangiza, ni ukuvuga ati ku ruhu rwo mu gitsina mo hariya karagenda kakahakomeretsa, ahantu kafashe uturemangingo duhari tugapfa. Iyo tugapfa rimwe na rimwe wareba gutya n'amazi n'amaso kuko hari kwa muganga hari icyuma kidufasha kureba neza mu gitsina cy'umugore n'imbere, ugasanga cyangije, ugasanga ku gitsina hangiritse ndetse no kuri nyababyeyi hasi byangiritse, ari byo tukunda kubona muri Icyongereza bakunda kuvuga ngo umuntu afite cyangwa afite strawberry tearing cyangwa inyeri, usanga ya uterine cyangwa nyababyeyi ye hamwe hasi bimeze nk'inyeri. Ibimenyetso umuntu akunda kugira ukuyemo kuko ni iki kimwe n'ibi twakivuze, akunda kuba ababara aho ngaho mu gitsina akaba ababara cyangwa hangiritse. Ikindi ashobora kugira ni uyu ukuye n'umugore yaryama y'umugabo akunda kubabara mu gitsina, akumva iyo ari gukora imibonano mpuzabitsina ye aba ari kubabara cyangwa yumva yakekoma cyane. Ikindi ashobora kugira ibintu by'ururinda bidasanzwe akumva bidahumura neza, nabyo ni ikimenyetso gishobora kwerekana ko afite iki ya Trichomonas. Mu bagabo ho nabikubwiye ntabwo ikunze kugaragaza ibimenyetso cyane, ariko impamvu ihari ni uko abagore buriya buri kwezi bajya mu mihango. Iyo umugore yagiye mu mihango yaba ihango ry'isosi ririmo umunyu ngugu twita ayironi, ari ukuvuga rero biriya mikorobe cyangwa Trichomonas vaginalis irya iyo ayironi iyifasha kuba ijyanye igafata kuri mu gitsina mo hari ikahafata neza igakura ikaba ifite imbaraga nyine ku gitapfa kuva mo hari byoroshye igakura ikazi ikaba nyinshi cyane. Urumva niyo mpamvu abagore bakunda kujya gute bakunda kuyigira cyane cyane. Ubundi abagore bayigira inshuro icumi urushije abagore, udakurushije abagabo. Urumva abagore nibo bakunda kuyigira, urumva ko mpamvu hari igira zina ryayo rizwa bakizi kariya mikorobe arimo bayise ngo Trichomonas vaginalis. Uko byagaragaye rero ubundi Trichomonas ni indwara igenda yiyongera cyane cyane, ariko abantu benshi ntabwo bakunda kuyigira kubimenya. Dufate ubushakashatsi bwakozwe n'umuryango ushinzwe ubuzima ku isi ariyo umuryango World Health Organization, byagaragaje ko mu 2012 bakoze ubushakashatsi byagaragaje ko yuko Trichomonas buri mwaka igenda yiyongeraho miliyoni 276 n'ibice bibiri. Urumva ko ari indwara iri mu bantu benshi cyane, ariko benshi ntabwo bakunda kumenya ko ibatera isoni babizi, cyane cyane iyo kumva umuntu yarwaye indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina akenshi akunda kugira isoni ntibazivuze
bikabyaviramo ingaruka nyinshi turi bugende tubona hasi. Ikindi ushobora kwibaza se mu bagabo duhere mu bagabo ibimenyetso ashobora kugira ni ibihe. Umuntu ukwatse umugabo urwaye we ikimenyetso ashobora kugira ni kuribwa yajya kunyara ababara kuko itariki twita uteritis yego no mu bagore ishobora kuyitera ariko no mu bagabo niho itera uteritis. Ukwatse umugabo ajya kunyara urusa nk'uwukirwamo kuvuna ibisanzwe. Kuvuna ibisanzwe nyine urukirwamo. Ikindi iragenda buriya ikajya kuri prostate, prostate nayo ibabwiye ikajya kuri prostate ikahangiza. Ikindi ikorera igitera icyo twita epidermitis urumva yazamutse yagiye muri urethra mu muyoboro w'inkari zinyuramo ari hasi ikangizamo ikagenda ikajya kuri prostate ikangizamo igakomeza ikagenda ikajya no kuri utwo tuvesikosi navuga ko ari n'utuntu urabona intangangabo iyo zamaze gukorwa hejuru ya testikire cyangwa testikozi haba hariho akantu gasa n'akagofero rero niho intanga zigenda zikirika urumva naho iyo Trikomonasi vaginalis iragenda ikangiza ukagira ibimenyetso bigira ubwoko wakora nk'uko tuvemo hejuru kuri ako kantu kugira ngo wumve ukumva n'ibisanzwe rero nk'iyo ushobora kwibaza ese igira izihe ngaruka. Ingaruka ku muntu utayigije neza ese gutera izihe ngaruka. Izo ngaruka tuzigiye kureba mu byiciro bigiye bitandukanye, turareba ku mugore we, turebe ku mugabo no ku mugore tuze kureba atwite ndetse no ku mwana yabyaye igihe arwaye iyo ndwara ariyo Trikomonasi. Noneho mu mugore we akenshi komplikasiyo ashobora kugira ya mbere ariyo icya mbere ni uteritis. Urumva nabyo kokerwamo ahandi iyo agiye kunyara akumva urukingo rurabangamye cyangwa no kubangamirwa nacyo iyo ni komplikasiyo ya mbere. Indi ashobora kugira ni icyo twita iyo byakomeye ashobora kugira komplikasiyo cyitwa PID cyangwa pelvic inflammatory disease. Ufite pelvic inflammatory disease ni indwara zigenda zikataka iriya base y'abagore zaciyemo aho hariyo rubona zazamutse mu gitsina zijya muri nyababyeyi ziragenda zijya muri fallopian tubes ubundi zicamo inyuma. Ibyo bishobora kubabwira mu rurimi rw'Icyongereza cyangwa ntabwo mu Kinyarwanda amazina yayo ntabwo ahari. Iyo ko bigiye bikangizamo hariya hasi gutyo mo imbere icyo gihe iyo niyo bita twita pelvic inflammatory disease cyane cyane mu Rwanda barayibona. Niyo mpamvu usanga umugore agenda ababara amahanga n'umwenya akatazi kureba neza ariko agenda asohora n'ibintu by'ibirinda bidasanzwe nabyo ni ibimenyetso ushobora kureba kuko afite pelvic inflammatory disease. Indi komplikasiyo rero ishobora gushamikira kuri iyo pelvic inflammatory disease ashobora kugira ubugumba urumva nabyo nawe ni ishobora kuba nka secondary effect yaturutse kuri pelvic inflammatory disease cyangwa muri kimwe n'utwo n'izo iyo mikorobe ikagenda ikangiza iriya ubundi ni ukubatse y'umugore yigira isose muri utwo tuntu dukora igi kuko tirirazamuka kugira ngo rijye muri hari ahantu tujyamo twitwa fallopian tube tuvuge ko ibimeze gutya nawe iterasi ni ukubatse iterasi rero hari fallopian tube yakira igi rikaza bikagira nk'umwanga tuvuge kangana muri fallopian tube. Izi ntanga rero ziba zaturutsemo muri njye muntu zo mu gitsina zikazamuka zikajya aho muri fallopian tube ndi kwitangaho nk'urugero suppose that's ko ndi navuze ko ndi uterasi ifite na fallopian tube rero aho ngaho gutya iragenda igi rikinjiramo gutya rikazamuka rikajya mo aho ngaho niho cyane cyane niho intanga y'umugabo n'umugore. Ufata rero harya muri fallopian tube hashobora kwivuka. Iyo hibrose rero ikintu kibaho no kuyananga umugore n'intangangabo ntabwo ushobora guhura urumva bigenda gute ntabwo wongera kubyara akenshi ntabwo ubyara. Mu bana rero cyangwa mu bagore batwite ibimenyetso cyangwa komplikasiyo cyangwa cyane komplikasiyo ashobora kugira akenshi akunda kubyara igihe kitageze. Ikindi kintu gishobora kubaho ni uko niyo abyaye umwana akunda kubyara abana bafite ibiro bike cyane noneho umwana we rero iyo yavutse ku mugore ufite utarivuje iyo Trikomonasi ikintu kibaho ni uko akunda kugira indwara zo mu mazuru cyangwa twita nosopharyngitis cyangwa nosopharyngeal diseases
izo ndwara ni indwara zo mu mazuru n'umwo haga mu mwimbere mu nganga sinzi kuza gukica mu buryo bw'imbere n'ahanga bw'ibyamwa n'imbere akunda kugira indwara mu bagabo rero nk'uko nayobwiye nabasha kugira kutabyara nimba twatura mu twatu dukora tubika intanga twangiritse cyangwa umuyoboro ntanga cyangwa ahantu hacamo inkari naho nimba byateramo informasiyo cyangwa gukomereka hakaba hakwifunga ibyo ngibyo nabyo ni ibintu bishobora gutuma kumutera ubuhumbo cyangwa kutabyara ikindi ni uko navuze prostate ye ikunda kwangirika rero gukomereka mu bushakashatsi bwakozwe n'uko nabyo biri mu mubiri bishobora gutuma agira prostate cancer kimwe no mu bagore yuko uko akundi ihora yangizanya iy'ababyeyi nk'uko mbona bwenge ikora kugira icyo bita strawberry cyane cyangwa isise nk'inyeri kubera kwangirika ibyo ngibyo nabyo biri muri risk factor cyangwa mu bintu byatuma bimwongerera ibyago byo kuba yarwara asa nk'uko kwansa mu bagore noneho ushaka ibibazo se indwara ivura gute iyi ndwara ni kuvurwa kwayo biroroshye cyane ni ukugenda kwa muganga iyo bafashe baragenda bagufata mu bagore cyane kuko umugore akunda kuba umugore akunda kugaragara umugore wayigize kugira ngo yemeye isura navuze hejuru bajya kwa muganga bagapfukamo akantu k'agatsi kariho kameze nk'akabiriho nk'akantu k'agapamba hejuru bakagenda bagakoza mu gitsina cye bakagenda bagashyira muri mikorosikopi icyo kintu babona ya mikorobe rero ni ukuvuga ngo ibiriho utuntu tw'umurizo nk'uko nababwiye hejuru icyo gihe iyo bamenye ko ari Trikomonas arwaye cyangwa afite yandi k'agakoko kitwa Trikomonas vaginalis icyo gihe nta kindi kibaho bamuha imitsi ibiri n'ikunda kuvura ariyo fragile cyangwa irindi zina ryayo bayita metronidazole ikindi undi muti wa kabiri ushobora kuguha uyivura niyo twita timidazole ushobora kwibaza ati se ubundi ko umuntu akwirwaye cyangwa ni iki nakora kugira ngo yirinde ikintu wakora kugira ngo wirinde nta kindi ni ukwifata cyangwa ugafata ugakoresha kondomu ugakoresha puridanse igihe ugiye guhura n'umuntu uyirwaye cyangwa utazi uko uhagaze urumva ibi ngibi bikoraho n'uko warwaye izindi ndwara nyinshi cyane zose ziri muri rusange zo zandurira mu mibonano mpuzabitsina harimo na sida ni ukuvuga ati utubiye hejuru gatoya ni ukuvuga ati muri komplikasiyo za Trikomonasi ni uko ufite ibyago kubera ko wahora wangirika kuko ahantu hose hagenda hangirika mu gitsina ufite ibyago byo kwandura cyangwa kwanduza sida rero iyo wakoze ibyo bintu byose ukirinda gutyo uba ufite ibyago byinshi byo kudahora uyanduza ariko rero byiza igihe wajya kwa muganga bakayigusuzumamo ugomba kujyana n'umugabo wawe bakagira gute bakamusuzuma cyangwa bakuvura niba uri umugore ukagenda ukavuza n'umugabo wawe kugira ngo mwirinde kujya muyanduza niba wakuvuye ugakira ariko umugabo wawe ukayisigara ejo bundi azongera ikwanduze ugende guhura muri urwo ruziga gusa nsoza nkaba mbashimira cyane ko mwakomeje mwihugukirana nkaba nitwa Nsanzumwe Alex nkaba ndi umunyeshuri mu gice cy'u Rwanda muri medicine u Rwanda murakoze nawe utaha.